Aha rero ku Ijwi akiva kurwana niyo ntambara, hariya ku Ijwi niho Rwabugiri yakoreye intambara ye ya nyuma. Yageze mu Rwanda barebye ukuntu muri Kongo yahagize, baba baramuroze, bamutuma ubuvunderi. Babumutumye rero ageze mu Rwanda ahita agira ute? Arabunaga. Ni hariya yari yambutse, yambukiraga kuri aka kazimba kano kari urimo ubona, ririya shumo riri inyuma, agahita agera ku Ijwi, ubundi agakorayo intambara, bakajya bamwita ngo Rwabuguru kubera intambara yahakoze. Babonye rero agiye kuzabatsinda, bahise bigira inama yo gukoresha imbaraga z'umwijima, niko kumuroga. Bamuroze rero ageze mu Rwanda ahita agira ute? Abunaga, ahita atanga. Kiriya kizimba mubona inyuma ni kinini, kigera i Goma, kiva hano i Nyamasheke kikagenda kikajya gufata i Goma. Ni kinini cyane ku Ijwi. Hariya rero niho Rwabugiri yazize, akivayo baba baramuroze, bamutuma indege, bamutuma inkoko, byose biraza biteranira mu mubiri we, ahita abunaga. Aha hose niho ngenda mbereka, hariya naho ni n'ahandi hano inyuma mubona aho bita ku Kinyabaranga, murahabona inyuma nyuma ku kazimba mubona murenze kuri utu tuzimba twose, ariho bita ku Kinyabaranga. Iyi yose ni Kongo, hariya ni hose ni Kongo, usibye aha mpagaze, aha ho ni mu Rwanda i Nyamasheke, aho bita ku Ntango y'Umwami, aho yanyweraga avuye kurwana hariya ku Ijwi. Uragenda gato, ni ugukomeza ino nzira, uko muhabona ni ugukomeza aha inyuma yanjye, mukagenda muhagera. Tuba twaje rero ko kugira ute? Kuyireba, kwiyogera mu mazi, ku kiyaga cy'umunyu gikanda umubiri. Aha hose rero ni umweya kugira ngo tubungabunge ikiyaga, aha hose ntawemerewe kuhahinga, aha ntawemerewe kuhahinga kugira ngo ikiyaga kitangirika cyangwa se kibe cyagira iki? Ingaruka zo kwandura. Ariko abo naberekaga ni aha inyuma, hariya inyuma murimo mubona inyuma yanjye, hariya niho ku Ijwi, niho nagira ngo mbereke. Mukomeze mudukurikire, ubonye iyi videwo ayisharinge ku bandi nabo birebere, ubundi turi kubategura videwo, aha hose muzahabona, ntimuzacikwe n'ibice byacu. Icyo nabasabaga ni subscribe, mugume mudukurikira kandi mudushyigikira, mwirebera ibirwa byiza by'igihugu cyacu, Nyamasheke iwacu, ku Ntango y'Umwami aho yanyweraga. Ubundi intango ni ikigega cyabaga kiri ahantu kirimo imiheha myinshi, noneho bava kurwana ku rugamba bakaza bakicara aho ngaho ku ntango, ubundi bakagira ute? Bakanywa, bakavuga uburyo batsinze urugamba bakarunesha. Rero iyo uzamutse hano inyuma yanjye murimo mubona, niho ugera aho ngaho intango yabaga, ku Ntango y'Umwami. Rwabugiri aho yazize yarwaniraga ni hariya, yageraga ngo ahagere mu Rwanda ariko biranga. Hariya inyuma ni ikirwa kinini cyane kiriho n'umwami uhayobora. Mukomeze mubane natwe, ni filime yacu turi gushutinga, mukomeze mudukurikire, ntimucikwe, musharinge ku bandi, imbaraga z'umwuka izabagereho mumeze neza. Ndabashimiye, murabeho. Bahaye ikaze inshuti z'Ibyamamare TV 23, aha ni ku kiyaga, aha ni Nyamasheke nk'uko mubibona, hariya hakurya mubona uriya kizimba murimo mubona hirya, hariya ni ku Ijwi, hamwe Rwabugiri yajyaga ajya kurwana. Noneho aha ngaha urimo ubona kuri kano gashumo kari hano inyuma yanjye, niho yambukiraga agiye he? Ku Ijwi guhangana, ashaka kugira ute? Kwegukana ririya jwi. Aho waba uri hose mu Burundi, mu Bugande, mu Rwanda, i Kigali, menya ko hano ari Nyamasheke turi, hariya hakurya ureba ni ku Ijwi rya Kongo niho ubona, noneho hano gutya ukase gutya hano urimo ubona hariya hirya, niho ugenda uhita ugera i Nyamasheke, uko ukata niko ugenda he? I Nyamasheke. Rero aha urabona ko tuba twibereye ku mazi, twaje kugira ute? Shootinga zimwe muri movie muzabona mu minsi iri imbere. Rero icyo tubasabye ni ugukora subscribe, kureba videwo zacu, mukareba ndetse tubashishikariza kureba imbaraga z'umwuka tugiye gushyiraho mu minsi iri imbere, ntimuzacikwe. Aha hose rero mugenda mubona. Niho bita i Nyamasheke. Aha niho bita i Nyamasheke. None rero icyo tubasaba ni iki? Ni ugukora subscribe, like, share, mugasharinga ino video ku bandi, mugakwirakwiza ubutumwa bwiza, ndetse mukadushyigikira nyine bigaragara, mutanga ibitekerezo uko bimeze kose, mubitange mubigeze kuri bose, maze video zacu zikwirakwire. Ladies and gentlemen, ahangaha murimo mubona ni ku Ijwi, aha hakurya ku Ijwi, ahangaha ho ndi kubereka, aha urimo ubona niho Umwami Rwabugiri yambukiraga agiye kurwana, hariya hakurya ku Ijwi, hariya uri kubona ku Ijwi niho yambukiraga agiye. Mwumva rero ko tuba turi i Nyamasheke, hano ni Nyamasheke ko habona.